kwisa 9 zishira saa 10 zigisha munsi nibwo umugi rwagati hakubise haruzura habigisa n'imyigaragambyo biturutse ku banyirundo n'abadasobo murenge wa Nyarugenge bafataga bazunguzayi iki gisa n'imyigaragambyo cyakozwe na bamwe mu bacuruzi ndetse n'abandi bagenzi hari nyuma yaho abanyirundo n'abashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Nyarugenge bafashe bamwe mu bakora akazi k'ubuzunguzayi bagatangira kuba kubita abana bahambiranije babaruha mu modoka bamwe mu baturage bareba uko aba baturage bandi bafashwemo ntibabyishimira bagahita batangira iyi modoka y'isuku n'irondo ndetse bakurira iyi modoka bakanakuramo abaturage kugeza ubwo polisi yaje kuhagoboka nk'uko mubyibonera muri aya mashusho imodoka y'irondo ya sekirite bamwe barwanya abanoza abandi abazunguzayi bagiye basata abantu bagaterura amatwi bagaterura mu ntanu bagakubita mu modoka abaturage bararakara induru ziravuga umujyi wari wose urahagaze abantu mbese induru ziravuga noneho uko bavuze induru baba abasekirite bakarushaho guta ku munigo aba mama bambara ubusa tera amavi mu nda ni skandali ikomeye cyane kuko nta bizintu biba abaturage barakaye polisi yanuza n'igombye gutabara aho abaturage banze abaturage babakuye mu modoka abaturage barakaye ku buryo ahantu hose n'abanyamaduka bose barasohoka bamwe mu bakora ubu bucuruzi bakomeje kujya bavuga ko batishimira kubukora gusa nanone bakavuga ko batishimira uburyo bajya bafatwa n'abanyerundo babanje kubambura ubumuntu iby'abaturage b'umujyi wa Kigali batawemye kugaragaza ko nubwo badashyigikiye ubu bucuruzi ariko nanone uburyo inzego z'umutekano zifasha ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo daso ndetse n'abanyerundo zikoresha zifata aba baturage budakwiriye kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge kugira ngo twumve icyo
buvuga ko imyitwarire y'abanyirundo ndetse n'aba badaso ikomeje kugarukwaho na benshi aho banenga uburyo bakoresha mu gufata no guta muri yombi aba baturage ko budakwiriye ariko n'ibyadukundira ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha ibarushimwe bewe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali ari ku isaha ya saa ine zishyira saa tanu ubwo mu murenge wa Gisozi akagari ka Ruhango hazwi nko mu isi ya cyenda abatuye muri uyu mudugudu bari barimo bakora umuganda ngo mutwara sibo yaje kugwa ku bana babiri barimo bafungura umugi bagiye kurugurisha bamwe mu baturage bari baranga igihe ibi ngibi byabaga ibi nibyo batangarije BTN TV hari saha y'isaa yine n'iminota hafi 45 narindi mu muganda aherereye mu mudugudu wa Kanyinya abo bana babafatiye bagiye kugurisha urumogi bari gufunga utuburi tugeze kuri buri 50 umukuru w'isibo niwe wabashije kwifatira abo bana nyirishema Marcel ni umunyamabanga nshinga bikorwa w'akagari ka Ruhango nawe ibyaye makuru uko yaje kubishimangira ndetse anagira inama urubyiruko rwo muri aka gace gahazwi nko mu isi ya cyenda ko bagomba kwisubiraho cyane ko ngo nibatisubiraho amategeko azajya aba bafatanywe ibiyobyabwenge iyo bafatanywe ibiyobyabwenge rero nka gutyo nta kundi ni ukubahana nyine bahanwa n'amategeko ahubwo tugasigara dukangurira abandi kureka ibyo bintu izo ngeso mbi kuko ntabwo izo zateza umuntu imbere cyane muri uriya mudugudu bigaragara cyane ko urubyiruko rwijanditse cyane muri ibyo biyobyabwenge mu gihe inzego z'umutekano zo zahise ziza zigatwara aba bana ahabugenewe njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni umukecu witwa Bamurangi Marie wo mu kagari kaga ku murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro uvuga ko ngo amazi ye yarashyizwe ku rutonde rw'abaturage bazahabwa inzu y'amasaziro ndetse n'ubuzi bw'akagari kaga ko nabwo bukamusezeranye ko yamaze gushyirwa ku rutonde rw'abaturage bazahabwa iyo nzu nyuma y'imihigo yo mu mwaka 2023 ngo aho nyuma yaje gutungurwa no guhakanirwa ngo ku inzu zashize atagezweho aho ngo yakomeje kuba mu buzima bushaririye kugeza ubwo abonye umuturage waje kumuha ikiraro cy'inyana aryo ari kurambikamo umusaya kuri ubu ntaho ndi bitewe nuko umukecuru anguye mu kinani akampo ndambika amusaya avuga ati harava ndahakora makanyana kabagamo noneho ngiwe mpaguha ubu haryamye dutegeze leta y'ubumwe ko ari kizakumarira nuko ubwo rero ubwo amvana mu kinani mu mihanda gutyo muri uko kwezi kwa 7 kuri 20 mpamagarwa na Gitifu Wodeta w'akagari ka Gako ati muri Gasabo iyo nzu niho isohokeye ahamagara umuntu w'umugabo niba ari uwo ku murenge amubwira ngo wa mukecuru arahageze turi kumwe ngo muzaza kumutwara ryari ngo nyuma y'imihigo niho tuzaza kumutwara ngo yitegure tondo twangenda tuzinga n'ubu turazahambiriye gutya narategereje ndahera kugira ngo ifashe bakambwira ko nanditse bwa kinzu zigatangwa ngiye ndyamye ku muhanda Umukecuru Kanengwa Konsesa umugira neza kuri ubu ucumbikiye umukecuru mugenzi we Bamurange avuga ko igikorwa yakoze yanze ko mugenzi we yagwa ku gasozi bityo ko uwo mukecuru akwiye gufashwa uyu mukecuru nuko abakecuru no mu ruho bitivugisha byinshi akwiriye gufashwa pe ntacyo kurya naho kuryamura habonye giceke nzi nemeza nuko namukuye ku muhanda hari yari harara ngira ubwoba sanga nta mukecuru ngana kuri ya kurara ku muhanda pe ndamuzana suko yasaka bino kikubabaje ni inzu ntufite aho uryama uburyama nibura ku rubaraza nanjye nta mazi ufite meza mukecuru ndamuzana ejo bundi akagarigira ni muri uku kwezi kwa 8 batuma umuntu aha nari nicariye aha kibwira wa mukecuru wawe yitegure inyuma y'imihigo baraza kumufata bamujyane ubwo Gasabo ako kanya mbona Gitifu nawe araje arambwira ati warakoze ati reka natwe tukuruhure ati bajye kumuhezo ameze nabi ndabyemera niyo kuvugwa yarategereje
ngano kara kararo kinyana nshaho nagakoni nange sinisho byo rareba babamfasha nange ndabafite cyo bamfashijemo n'ibyo nafashije umuntu wa leta ngo yo gupfira ku nkanda hakiri nta bundi bufasha namo hanange. Mu cyifuzo cy'uba Murange asaba kuba yafashwe nk'uko yabisezeranyijwe agahabwa inzu y'amasaziro. Nuko nahamaga ngo nitegure ntabwo inzu nitegure bazaza kontwara nyuma y'imihigo kugeza ubu bikaba bigize mu kwa munani kujya kurangira bakaba bataraza kontwara kandi zikaba zaratanzwe. Nkiri kwitaba umuzerera n'ubundi ntahundi. Yakorerwa guhabwa inzu. Kuri iki kibazo twegera ubuyobozi bw'akagari ka Gako gaturanye urugo ku rundi naho uyu mukecuru wa Murange yacumbikiwe. Mutabazi Auguste umunyamagashirwa ko rw'akagari ka Gako yavuze ko inzu bari bateguye zatanzwe uyu mukecuru atagezweho ariko asezeranya ko bitarenze uyu mwaka azahabwa inzu y'amasaziro. Inzu duheruka kubaka icyo gihe ari ubonasimbuye yari nanjye ubonasimbuye yabaga mu yakoreraga mu Kagarama giye nkorera muri Nyarugunga. Kwa ayo mazu twubatse twebwe ari imirenge yose yari yubatse ariko twebwe abo twaje twaramaze gutuza abantu twasanze abantu baramaze gutuzwa kuko rwari urutonde runini ubwo rero kandi amazu bayobatswe ntabwo abakwiriye rwa rutonde ubwo rero bagenda bacaguramwo baheramo bagafata bamwe nakubwe ko duhera kuba babaye cyane ubwo ngubwo yahagarireho rwa urutonde inzu zarangiye kujyamwa abantu nawe atagezweho niyo mpamvu tugiye gusubukura tugafatana cya cyiciro cy'abandi basigaye ko nawe urumva niyo mpamvu nkubwira yuko ko azatuzwa muri abo ngabo bari barasigaye rwose icyo twamubwira ni uko yategereza yihanganye kandi twaranaganiriye nanjye ubwanjye ndamubwira ko tubirimwo yakwihangana ndetse n'uriya muturanyi wacu umucumbikiye nawe nta kibazo avuze ko azamuvanamo ari uko abonye inzu ye. Umukecuru rero rwose mwamutubwira yuko ko rwose tumuzirikana hamwe n'abandi ariko we ku bw'umwihariko azahita abona iyo nzu kuko urumva ko urutonde rwa mbere rwaratambutse yari ari ku rutonde ariko bakurikije imibare y'amazu bageze arangira batahawe ari ku ngubu rwose azahita ayibonamo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gako yakomeje avuga ko amazu azubakwa mu kagari ka Ayabaraya azatangizwa kubakwa mu cyumweru cyahariwe polisi ngo kugeza mu mpera z'uyu mwaka azaba yaruzuye kandi ko nta kabuza uyu mukecuru azahita ahabwa inzu y'amasaziro.